Kristo Yesu akuzwe bavandimwe, mbifurije umugisha, mbifurije amahoro y'Imana mu mwese mukunda uyu muyoboro, mwese mukunda ibiganiro tubagezaho. Kuri uyu munsi wa Saint Valentin, umunsi mukuru, umunsi w'abantu bakundana, umunsi mbese usobanuye byinshi ku byishimo. Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza, mukomeze kuryoherwa n'urukundo, Nyagasani akomeze abashyigikire kandi by'umwihariko abantu bakundana tubifurije amahoro y'Imana. Nk'uko mwabyumvise mu minsi yashize, hariya mu karere ka Gisagara ku itariki 8 z'uku kwezi habaye yubile y'imyaka 125 paruwasi ya Save imaze ishinzwe. Byari ibintu byiza cyane rero, ngira ngo ni inkuru tugiye kuba twagarukaho kugira ngo mubashe kumva ibyahabereye, mubashe kumva icyo abaturage bo muri iriya paruwasi basaba, icyo abapadiri babivugaho, ndetse n'amateka y'iriya paruwasi by'umwihariko, cyane ko ari paruwasi yageze bwa mbere mu Rwanda. Uraza kumva impamvu yashinzwe hariya hantu, ese kuko ariho bahisemo, cyane ko hari amakuru ko iyi kiliziya ya mbere izubakwa ahitwa i Ruhashya, bikaza kurangira yerekeje i Save. Uraza kumenya byose. Ngira ngo reka dutangire. Hari mu birori bya yubile y'imyaka 125 paruwasi ya Save imaze ishinzwe. Byabaye tariki ya 8 Gashyantare 2025. Padiri mukuru wa paruwasi ya Save Medaridi yasabye abepiskopi ko iyi Save hagirwa hamwe mu hantu mu Rwanda hakorerwa ingendo nyobokamana. Yagize ati: mu ijwi ry'abakristu ndasaba abepiskopi kudufasha kurushaho guha agaciro aho ubukristu bwatangiriye muri uru Rwanda, kugira ngo naho hamenyekane. Yakomeje agira ati: murabizi dukora ingendo nyobokamana zitandukanye muri Ruhango, Ikibeho, Ikabuga n'ahandi. Turifuza gufashwa n'abadukuriye guhesha agaciro Save, atari Save nka paruwasi, ahubwo nk'ahantu mu Rwanda hakiriye ubukristo bwa mbere. Padiri mukuru wa Save yagarutse kandi ku nzibutso zitandukanye zibitse amateka y'ubukristo ziri i Save, harimo irimbi rya Save, kiliziya ya mbere ya Save yubatswe i Save, ishusho ya Bikira Mariya abamisiyoneri bagendanaga, n'ibindi abona bikwiye gusurwa kandi abakristo bakabyigiraho byinshi ndetse bakanabironkeramo umugisha. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara Rutaburingoga Jerome witabiriye iyi yubile yashimangiye iki cyifuzo, avuga ko nk'uko ivanjiri yatangiriye i Save, Save ikwiye no gukomeza gushyigikira mu kwemera izindi paruwasi yaboneyemo izuba. Ati: Save igomba kurwaza izindi paruwasi zose nk'uko bajyaga bavuga bati Save izaza irwaze Mibirizi na Kabgayi. Aka kantu ngasubiremo neza mukumbi. Yagize ati: Save igomba kurwaza izindi paruwasi zose nk'uko bajyaga bavuga bati Save izaza irwaze Mibirizi na Kabgayi. Save ikwiye kuba igicumbi kidasanzwe, umusozi mutagatifu n'urumuri rutazima abandi bashobora kuza kuvomaho. Meya wa Gisagara yagaragaje ko kugira ngo bigerweho bisaba ubufatanye bwa bose. Abizeza ko akarere ka Gisagara kazatanga umuganda uzakenerwa kugira ngo bigerweho. Meya wa Gisagara Musenyeri Jean Bosco Ntagungira, umwepiskopi wa diyosezi ya Butare, aganira natwe yavuze ko uyu mushinga wo kugira ngo Save igicumbi cy'amateka hakajya hakorerwa ingendo nyobokamana bawufite kandi batangiye gutekereza uburyo washyirwa mu bikorwa. Ati: uyu mushinga turawufite, turifuza kubaka inzu ndangamurage tukayisangirizamo ibyatwibutsa amateka y'iyogezabutumwa mu Rwanda, tugashakisha ibikoresho bakoreshaga, tugashushanya ingendo bagendaga, uburyo bakoreshaga n'ibindi.
Musenyeri Jean Bosco yasabye uwaba afite bimwe muri ibi bikoresho, yaba imyenda, intebe z'amahame bigishirizagamo, indogobe bagendagaho, utugare n'udupikipiki tw'icyo gihe, kumenyesha Diyoseze ya Butare kugira ngo bizahurizwe hamwe bijye bifasha abakirisitu kumenya aho bavuye, bityo babashe kubona neza n'aho bagana. Paruwasi ya Save yashinzwe kuwa 8 Gashyantare 1900, ishingwa n'abapadiri b'abamisiyoneri b'Afurika aribo Padiri Berard Arias Terebura, Padiri Bertremi na Frere Anselme. Mu myaka irindwi gusa Kiliziya ya mbere ya Save yari imaze kuzura. Kuwa 26 Gashyantare 1907 nibwo yahawe umugisha iragizwa umutima mutagatifu wa Yezu. Batisimu ya mbere yabaye hashize imyaka 3 gusa. Icyo gihe hari kuri Pasika tariki ya 11 Mata 1903. Habatizwa abasore 22 n'abakobwa 4. Paruwasi ya Save ikikijwe na Paruwasi Kiruhura mu majyaruguru y'Iburengerazuba, Paruwasi ya Byiza mu majyaruguru, Paruwasi Gisagara mu burasirazuba, Paruwasi Mbazi mu burengerazuba na Paruwasi Katedrali ya Butare mu majyepfo. Ifite abakirisitu barenga 34,000 bari muri santarari 5 arizo Save, Zivu, Mugogwe, Munazi na Tamba. Ifite kandi sikirisare 5 arizo Karama, Rwanza na Shyanda. Ikanagira uturere tw'ubutumwa 26 n'imiryango remezo 186. Isave kandi habarizwa ingo z'abihayimana 11, ikigo nderabuzima cya Save n'amashuri 7 abanza, 7 yisumbuye, 1 ry'umwuga na kaminuza 1 ariyo Kaminuza Gatolika y'u Rwanda. Abakristo ba Save barakungahaye cyane, bafite amahirwe kuba bafite Kiliziya ya mbere mu Rwanda, akaba ari ubukristo bwagereye bukabashinga imizi bukwira mu Rwanda hose. Reka Imana izafashe ababihaye Imana ndetse n'abafite mu nshingano kugira ngo Save ibe igicumbi cy'amateka y'abakristo, kandi ibe nayo yaba ubukerarugendo bushingiye ku iyobokamana. Muhorane umugisha, murakarama.